Ya, ibintu biraryoshye cyane hagati ya Nyambo na Titi Brown, bakaba bari kwenjoyinga nyuma y'iminsi mikeya cyane bakoze ubukwe. Hagati ya Nyambo na Titi Brown urukundo ruraryoshye, bari mu kwezi kwa buki, nibwo bari barimo koga muri piscine. Nyambo yigisha umugabo we Titi Brown koga, biri aho ngaho biri sexy, byo guterana urukundo cyangwa se guterana iki ubyara, ibintu nk'ibyo biri aho ngaho. Ese wakibaza ngo Titi Brown ni muntu ki, akora iki? Titi Brown ni cameraman, akunze gushootinga cyane indirimbo z'abahanzi n'abandi benshi cyane nka Chris Eazy n'abandi bahanzi batandukanye. Titi Brown akaba amaze kugeza ku rubuga nka YouTube ifiteho 52 nizo amaze kuhagera, akaba amaze kurebwa na miliyoni 7, nibo bantu bamaze kumureba ku rubuga nka YouTube. Titi Brown akaba afite abasubscribers bakurikirana ibyo akora buri munsi bangana n'132,000. Ya, nkomeza kubashimira kandi abantu mwese mugeze hano ku muyoboro bwa mbere, muramenye ntimugende mutavuze, mumeze nka cya kinyoni cyagiye kitavuze bitigishwe. Niba wahageze, kora subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo. Ndaza kubagezaho Nyambo se, Nyambo ese ni icyo akora? Nyambo umugore wa Titi Brown ni icyo akora? Muri video y'ubutaha nicyo kintu nzagarukaho. Nkomeza gushimira abantu mwese mwagiye mukora subscribe, like, comment n'ibindi byose mwakoze cyane. Nyagasani abarinde kandi abahe umugisha utagabanyije, n'abafana ba Titi Brown, Nyagasani abahe umugisha utagabanyije. Ikindi, kuri uyu muyoboro twamamariza ubuntu, dutanga ubufasha butandukanye, tubagezaho indirimbo nshya zasohotse. Wagenda ukareba indirimbo ya King James, yari amaze igihe adakora indirimbo, yashize yayikoze neza, yakoze amashusho ya Ride or Die, yayikoze neza cyane, wagenda ukayireba. Ya, ikindi nababwira, okay, wifuza kwamamaza watwandikira muri comment ibyo ushaka kwamamaza, noneho tukaza kukwamamariza muri video y'ubukurikiyeho. Ibyo ni ibyo dukunze gukora no kwitaho no kwita ku byifuzo n'ibitekerezo by'abanyamuryango b'uyu muryango. Okay, ibyo nibyo dukunze kugarukaho. Nk'uko nagiye mbabwira, Titi Brown akaba amaze kugeza video 52 ku rubuga nka YouTube, akaba yaratangiye ku itariki 13 z'ukwa 8 2015. Murumva ko hashize imyaka myinshi cyane nyine, ntabwo ajya ashyiramo akabaraga, ariko aho abonekeye arakora, biri aho ngaho.